Kanongere ngusuhuze nguhe ikaze mu biganiro bya Anda TV i Rwanda. Ninkwibutsa gukora kandi subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bije kugeraho mu buryo bworoshye butakugoye na gato. Kumve amakuru meza twa tukugezaho n'amakuru avugwa hirya no hino. Makuru muri minisi tubagezaho amakuru avugwa muri Republika Demokratike ya Kongo by'umwihariko ukayabona rero neza cyane gatano kuri gatano. Mu burasirazuba bwa Republika Demokratike ya Kongo hongiye kuvuga isasu ryongeye kuvuza ubuhuha. Ubu ngubu umutwe wa Mayimayi turabuze aho uwerekeza n'indi mitwe y'abamayimayi yaragerageje guhungira mu gace ka Mweso aho M23 yatangaje ko yahimutse ndetse yamaze kuhegurira ingabo z'umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba yasezizwe nka ISRF gusa nyuma yo kuba bari baheguriye izi ngabo ntabwo zari zakaje kuhaba cyatumye rero inyeshyamba za mayimayi zose ziza kwiyegurira kano gace ariko ibyazibayeho ni ibintu bikomeye cyane cyangwa se bibabaje cyane ni inkuru nkuramburira mu kanya gato cyane ariko nanone nkubwira ko ministri Rutondura ni ministri muri Republika Demokratike ya Kongo yemeza ko ingabo za Angola zitegerejwe muri iki gihugu ngo zitazigera zirwana nk'uko biteganyijwe ni ministri w'ubanyi n'amahanga wa Republika Demokratike ya Kongo Christophe Rutondura wemeza ko ingabo za Angola zitegerejwe muri Kongo Kinshasa bimaze iminsi bivuga ko izi ngabo zigomba kugera muri iki gihugu vuba na bwangu kugira ngo zifatanye n'izindi zo mu karere ka Afrika y'Iburasirazuba mu kugarura amahoro n'umutekano muri iki gihugu uyu Christophe Rutondura rero akemeza ko ngo izi ngabo za Angola zitegerejwe ahangaha muri asazo bwa Kongo ngo zitazigera zirwana. Ibiro bya Perezida wa Angola usanzwe ari umuhuza w'amahoro wemejwe n'umuryango wa Afrika y'Inzu Ubumwe AU berutse kwemeza ko iki gihugu kigiye kohereza ingabo muri asazuba bwa Republika Demokratike ya Kongo. Ibiro byasobanuye ko kohereza izi ngabo za Angola ngo biri mu rwego rwo gushyira mu bikorwa icyemezo gisaba umutwe witwaje intwaro wa M23 kurambika intwaro no kurekura ibice byose bamaze igihe ibafata hashingiwe ku byemezo byafatiwe mu nama y'abakuru b'ibihugu byo mu muryango wa Afrika y'Iburasirazuba byohereje mu mutwe uzwi nka ASCRF nizo zahawe uburenganzira bwo kugenzura ibice M23 irekura mu mwanya washize rero nibwo ministri Rutondura hamwe na mugenzi we ushinzwe itangazamakuru n'itumanaho ni Patrick Moyaya bagiranye ikiganiro n'abanyamakuru cy'iki kiganiro kibandaga nyine ku bibazo biri kuba muri iyi minsi muri Republika Demokratike ya Kongo ndetse barimo abanyamakuru bagenda babaza ibibazo bitandukanye aba bayobozi yabajijwe niba ingabo za Angola zitazinjira mu ntambara iri kubera muri Kongo Kinshasa maze asubiza ko atariko bimeze ntaho bihuriye no kuri ministri Rutondura ati ingabo za Angola ntabwo zizaza ngo zirwane mbese nta nubwo ari manda yo kugaba ibitero ni ngombwa ko ibintu bijya mu mucyo cyangwa se bisobanuka ni ngombwa kandi kwirinda kuyobya abantu perezida wa Angola ategereje uruhushya rw'inteko ishinga amategeko y'igihugu kugira ngo abe yakohereza zino ngabo muri Republika Demokratike ya Kongo tugarutse kuri iyi nkuru rero iri kuvugwa muri Kongo Kinshasa inkuru iri kuvugwa cyane nuko nyuma yaho M23 itangaje ko ivuye mu gace kyazwi nka Mweso aho yari imaze iminsi yarafashe ikaba amaze kukarikura ivuga ko ikeguriye ingabo z'umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba ISRF aka gace ntabwo kahise kajyamo ingabo za Afrika y'Iburasirazuba kuko ubundi byari biteganyijwe ko kajyamo ingabo zaturutse mu gihugu cy'u Burundi ariko ntabwo ariko byaje kugenda ibi rero amakuru atugeraho aravuga yuko ingabo z'abamayimayi imitwe y'abamayimayi itandukanye irimo mayimayi CMS Nyatura irimo mayimayi Kabido ndetse na mayimayi abazungu n'indi mitwe y'abamayimayi yose ngo yaba yitwikiriye ijoro ikaza kuba muri aka gace ka Mweso kugira ngo ikomeze kuhaba kuko ubundi mu bice byose bari basanzwe bakambitsemo bari baragiye babyirukanwamo n'abarwanyi b'umutwe wa M23 ariko ahangaha rero bakaba bari babonye ari nk'amahirwe bagize ariko ngo baje gusukwaho umuriro na M23 ibintu biza kuba bibi cyane kugeza amagingo yankubwira iyi nkuru n'ubundi isasu riravuze ubuhuha mu gice cya Mweso ntabwo imirwano irahagarara ndetse ngo aba bamayimayi aba bagize imitwe y'abamayimayi benshi ngo batangiye kugenda bakizwa n'amaguru basubira mu bice bari bavuyemo abenshi ngo baturutse i Masisi aho bamaze iminsi bakambitse cyangwa se bafite ibirindiro ni muri sheferi ya Bashari inyeshyamba za M23 zari zimaze iminsi zatangaje nyine ko zivuye mu aka gace ka Mweso ubundi zahimutse mu gicuku cyo ku munsi w'ejo bundi kuva iyo gihe rero ntabwo hari hakagiye ingabo na zimwe cyangwa se abarwanyi abari bo bose byavugaga ko rero n'abarwanyi bazo ubundi ngo abari bakomeretse bavurirwaga mu bitaro bya Mweso ndetse na bamwe mu baturage b'abasivile bashyigikiye izi ngabo za M23 ngo kabakaba bari batangiye kujya muri ibi bice bya Mweso nubwo ngo baje kuhirukanwa n'izi nyeshyamba z'abamayimayi ubwo zazaga kuba muri ahangaha i Mweso aya makuru rero akavuga ko usibye bamwe mu bagiye i
karasisi ngabandi bamayimayi baba bagiye ahazwi nk'ikicanga mu gihe abandi barwanyi bari imwongozi busumba na burumbo hafi ya mweso hafi yaho ngaho imusaka bari bagiye bahungira bahunga amasasu y'umutwe wa M23 zinyeshyamba za mvitoro rero bikaba bivuga ko ngo zarashe amasasu menshi zinjira mu birindiro byari byatawe n'inyeshyamba za mayimayi nyatura imweso nkuko amakuru dukesha Radio Okapi abitangaza hafi ya sake inyeshyamba za M23 nabwo naho ngo ntabwo zihagaragara ndetse ngo nta namakuru yizewe aho izi nyeshyamba za M23 ziri kugenda zirasa ziturutse neza na mayeri akomeye zikoresha ku mirongo y'urugamba nkuko bakunze kugenda bitozwamo n'umugaba w'ikirenga ariwe General Sultani Emmanuel Makenga amakuru rero akavuga ko ngo no muri ibi bice byose bamaze kurekura hari mu midugudu ya Karuba muri mure nkingo kagano na kahuri aha hose ngo nta nyeshyamba cyangwa se nta murwanyi wa M23 uhagaragara yewe ngo batazi naho bari guturuka mu gihe bari kuza kugaba ibitero kuri izi nyeshyamba za mayimayi inyatura itangazo rigenewe abanyamakuru ubundi ryari ryashyizwe ahagaragara ku wa gatandatu izi nyeshyamba za M23 zari zatangaje ko zizava muri iyo midugudu kugira ngo ingabo z'abarundi z'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba ESRF arizo zikomeza kugenda zigenzura aka gace amakuru akavuga ko kohereza ingabo z'u Burundi aho hantu byari bitarakorwa ariko ngo bikaba biteganyijwe icyakora nyine ngo aba bamayimaye bakaribo bahise bafata iya mbere kugira ngo baze muri ibi bice abasivile muri kariya karere rero ngo bakaba bari gutinya ko imirwano yakongera kubura ndetse ikaba yanaba mibi cyane muri iyi midugudu yatawe n'inyeshyamba za M23 hanyuma igahita yigarurirwa n'imitwe yitwaje intwaro itandukanye muri Repubulika Demokarasi ya Kongo hafi ya sake inyeshyamba za M23 naho ngo ntabwo zihagaragara mu midugudu ya Karuba nkuko nabikubwiye inyeshyamba z'umutwe wa mayimayi nyatura ubundi zo ntabwo zikunze kugaragara cyane ku mirongo y'urugamba cyangwa se mu mirwano ihanganishije igisirikare cya leta ya Kongo FARDC ndetse na M23 kubera ko akenshi inyeshyamba za FARDC ubundi nizo zishyirwa imbere kugira ngo ziyobore urugamba kuko ngo bimaze kugaragara kenshi ko ingabo za leta ya Kongo FARDC zo ziba zidafite imbaraga zihagije ndetse n'izi nyeshyamba zindi zirimo mayimayi zirimo kodiko rudurunana n'izindi nazo ziba ziri inyuma ntabwo zidashyirwa imbere akenshi aha rero akenshi zikaba zikunze kugaragara aho imirwano iba yarangiye ariho zikunze kugenda zimukira nk'uko biri kuvugwa muri aya masaha ko zaba ziri kugenda nyine ziza ahangaha mu bice bya mweso ahaberaga imirwano mbere yuko M23 iharikura ngo ihegurire ingabo z'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba EAC nibwira ko rero uba wakoze subscribe kugira ngo amakuru yacu n'ibiganiro ntibikagucike nyamuneka reka rero muri aka kanya nkwibutse ko nk'uko mwagiye mubidusaba kenshi ko tuzatubagezaho n'ibyegeranyo bitandukanye kamugenzi wacu atugezeho n'ikigeranyo cyiza yaduteguriye reka basuhuze kandi nabifuriza ibihe byiza mwese mudukurikiye n'ikiganiro kibategurira amateka yatandukanye utaruze kugira ngo usobanukirwe mu Rwanda hari ibintu usanga bizwi na buri wese ku buryo niyo waba utarabibona usanga mu magambo bizwi nk'uko byakugora kubona umunyarwanda utarumva na rimwe ibitaro byitiriwe umwami Faisal kuko n'utaragera kuri ibi bitaro agiye kwivuza cyangwa se kuhasura umurwayi cyangwa abikoramo nibura rimwe aba yarumvise inkuru abantu babiganiraho cyangwa se akabisanga mu bitangazamakuru bitandukanye bigarukaho kuko bifatwa nk'aho ari byo bya mbere mu Rwanda mu buvuzi ku buryo bamwe mu Banyarwanda bumva ko hejuru y'ibi bitaro byitiriwe umwami Faisal nta bindi bihaba ibi bitaro nibyo koko birakomeye ndetse na serivisi bitanga zirihariye ariko nge icyo ngiye kuvugaho uyu munsi si ibitaro kuko hari abanyarwanda benshi bafite icyo babiziho ahubwo icyo ngiye kuvugaho n'uyu mwami Faisal witiriwe ibi bitaro umwami Faisal ninde ni muntu ki reka tumuvugeho muri iki kiganiro mbahaye mikaze Faisal bin Abdulaziz bin Abdulrahman Al Saudi wamenyekanye cyane ku izina ry'umwami Faisal ni umugabo wategetse ubwami bwa Arabia Saudite kuva mu mwaka w'1964 kugeza mu mwaka w'1975 umwami Faisal ni umuhungu w'umwami Abdulaziz igihangange cyubatse ishusho nshya y'ubwami bwa Arabia Saudite nk'uko buzwi ubu ngubu umwami Faisal yavuze mu 1966 mu gihe umubyara ari wategekaga Arabia Saudite nk'abana bose b'ibwami uko bakura yakuranye byose ashaka mu buzima bwe bwo mu bihe bye kwigishwa gutegeka nk'umwe mu bari kuzaragwa ingoma ya Arabia Saudite yari ifitwe na se Abdulaziz nibyo yahugiyemo igihe kirekire Faisal ibyo kumwitaho byiyongereye mu mwaka w'1919
ubwo yarafite imyaka 13 y'amavuko, ubwo mukuru we igikomangoma Turiki yicwaga n'icyorezo gihambaye isi yabayemo muri ibyo bihe kiswe icurane bya Espagne, Spanish flu. Icyo gihe Faisal urukiri muto ni nabwo yahise ahabwa inshingano zikomeye zo guhagararira sumubyara mu ruzinduko mu mujyi wa London mu Bwongereza. Ibi byanamuhinduye umutegetsi wa mbere wa Arabia Saudite wasuye Ubwongereza, ndetse icyo gihe yanakomereje mu Bufaransa, nabyo bimuha umwanya wo kuba ari we wa mbere waruhageze avuye mu gihugu cye. Kuva icyo gihe yabaye umwe mu bajyanama ba hafi b'umwami kandi yizeraga kurusha abandi, kuko nk'ubwo mu gihe ubwami bwa Arabia Saudite bwigaruriraga intara za Hayiri na Asiri, Faisal yoherejwe muri izi ntara ngo azigenzure. Hari mu mwaka w'1922 ubwo yari afite imyaka 16 y'amavuko, Faisal yakomeje guhabwa inshingano zitandukanye kandi akazikora neza. Kuva mu mwaka w'1931 igikomangoma Faisal yahindutse ishusho ikomeye ya politike ya Arabia Saudite mu mahanga, ku buryo yaje kugeraho agirwa minisitiri w'ububanyi n'amahanga. Ari muri izi nshingano yasuye ibihugu byinshi ndetse anahura n'abategetsi bakomeye mu isi yo mu myaka y'1930, harimo na perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Franklin Roosevelt ndetse na Mustafa Kemal Atatürk washinze akanategeka igihugu cya Turikiya bwa mbere. Ibyo byose bigezeho ataragera ku myaka 30 y'amavuko, ariko muri ibi byose izina rya Faisal ryongeye kwamamara ubwo bwe mu mashusho y'umujenerali w'agatangaza yayoboraga ingabo za Arabia Saudite mu ntambara zahanganyemo na Yemen mu kiswe Saudi Yemen wo. Aha Faisal ari imbere y'ingabo ze yabashije kugera ku bigwi bihambaye kuruta ibindi mu isi ari byo gutsinda intambara, dore ko abatuye isi babashije kuyobora intambara bagatahukana intsinzi ari bake cyane ku buryo babarika ku ntoki. Ibi rero byatumagije izina rye rya Faisal mu maso y'abaturage ba Arabia Saudite, ariko noneho byatumye na se umubyara umwami Abdulaziz atangira kumubonamo umuyobozi w'ejo hazaza kurusha umuvandimwe we mukuru Saudi, ari nawe wari igikomangoma cy'umuragwa w'ingoma. Se umubyara yarashimirwaga, yaramwishimiraga cyane kuko haba muri diplomasi n'intambara yitwaraga neza cyane, ariko nanone kuba yari umunyabigwi n'umuyobozi mwiza ntibyavanagaho ko yari umuntu usanzwe wakundaga kwiberaho ubuzima buciriritse. Ngo rwose iyo yabaga atari mu mirimo ye yakoraga bya buri munsi cyangwa se mu butumwa bw'umwami, uyu Faisal wamusangaga ari kumwe n'abantu be aganira nabo mu mahema ngo yakundaga kwiberaho ubuzima busanzwe, ubuzima bw'ababodwin. Aba ni abantu kenshi baba mu butayu bagatura mu mahema. Ngo nubwo se umubyara umwami Abdulaziz yabonaga ubushobozi bwa Faisal, ariko yatinye kwambura ikamba umuhungu we mukuru Saudi ngo arihe Faisal, kuko yabonaga byateza ikibazo mu muryango, ariko bikaba byagusha n'ubwami bwose. Ngo ariko uyu musaza wari ushaje cyane yabonaga neza ko Faisal ari we ukwiye gutegeka Arabia Saudite bya nyabyo akamusimbura. Ku rundi ruhande ariko ibi byose Faisal yaramaze kugeraho yabyongeyeho no kuba ari wahagarariye Arabia Saudite mu nama ya mbere y'umuryango w'abibumbye mu mwaka w'1945. Ntibyatinze mu mwaka w'1953 umwami Abdulaziz yaratanze asimburwa n'umuhungu we Saudi, noneho Faisal ahinduka igikomangoma cy'umuragwa w'ingoma. Mu mwaka ukurikiyeho mu 1954 Faisal yahise aba minisitiri w'intebe biturutse mu mitegekere y'ubwami y'umwami Saudi, na politike ze z'ubukungu zatumye abantu b'inararibonye mu gihugu bamushyiraho igitutu cyo gufata imbaraga zose zo kuyobora no gufata ibyemezo. Akaziha minisitiri w'intebe akaba ari gufata ibyemezo, kuko byagaragaraga ko bishoboka neza ko unabijenjeka ubwami bwa Arabia Saudite bwari bugiye guhirima nk'uko byari bimaze kugendekera ubwami bwa Faruku mu Misiri mu mwaka w'1952 bwari bumaze guhirikwa na generali Gamayel Abdel Nasser. Ngo rero abantu bakuru mu bwami babonaga ko nibakomeza kujenjeka ubwami bwabo nabwo bwashoboraga guhirima. Umwami Saudi yarabikoze aha imbaraga zose zo gutegeka muri umunawe Faisal, ariko bitangira kuzamura kutumvikana hagati ye n'umuvandimwe Faisal. Bigeze mu mwaka w'1966 Faisal yeguye ku mwanya wo kuba minisitiri w'intebe kubera kutumvikana na mukuru we, noneho
ku mugaragaro atangiza intambara yo guhanganira ubutegetsi n'umwami Saudi mukuru we. Kuva mu mwaka w'1960 ibintu byatangiye kuzamo ibibazo kubera kutumvikana kwa Saudi na Faisal. Gusa nubwo Saudi yari umwami ariko Faisal yari afite abamushyigikiye benshi mu muryango w'ibwami. Kindi yari umuhanga muri politiki na diplomasi ku buryo yari agiye gukoresha ibi ngibi akirukana mukuru we ku butegetsi. Tariki ya 4/10/1962 muri diplomasi ihambaye kandi yakataraboneka, Faisal yabashije kugirana ibiganiro byihariye na perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika John F. Kennedy. N'ibiganiro byabereye i Washington muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku buryo batandukanye Abanyamerika bashyigikiye uburyo yumvagamo ibintu. Mu kwezi kumwe amaze guhura na perezida Kennedy, ku bufasha bwa mu muryango we yongeye gusubirana umwanya we wa minisitiri w'intebe. Gusa hagati ye n'umwami Saudi byasaga naho umubano wabo wari waramaze gupfa nta kutumvikana ku gihari. Mu mwaka w'1963 umwami Saudi yagize ibibazo by'uburwayi ajya kwivuza hanze ya Arabia Saudite. Ahangaho ibintu byose byasigaye mu maboko ya Faisal maze akuraho bamwe mu bayobozi bari mu myanya itandukanye abasimbuza abantu be bumvaga amatwara ye. Umwami Saudi agarutse muri Arabia Saudite murumuna we Esa musaba ko noneho imbaraga zose zo gutegeka yazimusigira we agasigarana umwanya w'icyubahiro. Faisal yarabishyigikiwemo n'abandi bo mu muryango w'ibwami ndetse n'abandi bahanga n'abayobozi mu idini rya Isilamu. Ibi uyu mwami Saudi yarabyanze bituma Faisal afata umwanzuro wo kumwirukana ku butegetsi akaba umwaka ku ngufu. Nuko rero tariki ya 4/6/1964 hahise hateranye inama yahurijwemo abavuga rikijyana muri Arabia Saudite barimo abo mu muryango w'ibwami abayobozi b'idini aho mufti mukuru wa Arabia Saudite Muhammad Abuni Ibrahim Ali Ash-Sheikh yasabye umwami Saudi kuva ku butegetsi akabuha muri umuna we. Ndetse inama yafashe umwanzuro wo kumenyesha umwami Saudi ibyo bari bamaze kugeraho. Undi nawe ahangaha kunanirana ntacyo byari bikimufashije, ese yemera uwo mwanzuro maze Faisal yemezwa nk'umwami wa Arabia Saudite. Tariki ya 2/11/1964 Saudi nawe yahise ajya mu buhungiro aca mu Misiri mbere yo kujya kwiturira mu Bugiriki. Umwami Faisal ku butegetsi yakoze byinshi bijyanye no kubaka inzego zikomeye, asubiza ku murongo ibyangiritse ndetse anatangiza ibigo by'itangazamakuru muri Arabia Saudite ndetse n'ubukungu burazamuka. Ku butegetsi bwa Faisal yahanganye n'abashakaga gushyirika ubutegetsi bwe barimo abasirikare benshi bashakaga kubishyira mu bikorwa nk'uko henshi mu bihugu by'Abarabu byarimo bigenda. Kuko nk'ubwo mu mwaka w'1969 Koloneli Muhammar Gaddafi yaramaze kubikora muri Libya, Faisal rero we yafunze benshi mu gisirikare barimo n'abajenerali bashatse kubikinisha mu gihugu cye. Noneho kugeza umwami Faisal ageze ku butegetsi ubucakara bwari bukemewe muri Arabia Saudite ku buryo rwose wasangaga umuturage ajya ku isoko akigurira umucakara nta kibazo afite akamujyana iwe, bityo akamugokera akamukoresha imirimo y'uburetwa. Ibi by'ubucakara nabyo byakiwe n'umwami Faisal kuko no mu biganiro yagiranye na Kennedy mu mwaka w'1962 iki kiri mu byo bemeranyijweho. Muri politiki mpuzamahanga n'imibanire n'amahanga Faisal yabiteje imbere cyane kuko byari no mu bintu yakoze abikora igihe kirekire kuva afite imyaka 13. Rero ububanyi n'amahanga ni ikintu yarazobereyemo ku buryo amaze no kuba umwami ni ikintu yakoze neza bituma Arabia Saudite ihinduka umufatanyabikorwa n'ibindi bihugu. Ariko nanone Faisal yamenyekanye cyane mu gushyigikira Abanyapalestine mu buryo bukomeye, ubwo bivuze ko yari inyuma y'ibihugu by'Abarabu mu ntambara byarwanaga na Isiraheli bishaka kuyisenya burundu. Mu kwezi kwa 6/1967 umwami Faisal yashyigikiye ibihugu by'Abarabu mu ntambara yiswe iy'iminsi 6, aho Isiraheli yahaye isomo ry'intambara ibihugu bya Misiri mu majyepfo, Yorudaniya mu burasirazuba, Siriya mu majyaruguru. Kandi ibikora icyarimwe iyi ntambara yari irimo abasirikare bagera ku 200,000 ba Arabia Saudite bayijemo baje gutanga umusada. Noneho mu ntambara yiswe iya Yom Kippur yo mu kwa 10/1973 aho Siriya na Misiri byagabye ibitero kuri Isiraheli, naho umwami Faisal yarabashyigikiye cyane anatera inkunga iyi ntambara uko yarashoboye, ku buryo mu mwaka w'1973 yaje no gufata icyemezo gihambaye
cyo guhagarika gucuruza peterole n'ibindi bihugu byose yari bishyigikiye Israheli mu ntambara byarimo Leta zuzu umwe za Amerika, Canada, Ubuyapani, Ubuholandi ndetse n'Ubwongereza ku buryo byatumye mu kwezi kwa gatatu mu mwaka w'1974 igiciro cya peterole kiyongera ku kigero cya 300%. Ibyizi ntambara zombi z'Abarabu na Israheli, umwami Faisal na politike ze ntako atagize ngo ateze Arabia Saudite imbere kandi abigereho, kuko kugeza mu mwaka w'1975 Arabia Saudite cyari kimaze kuba igihugu gihamye ahubwo gikenewe n'ibindi bihugu cyane kubera ko cyari kihariye kuri peterore. Umwami Faisal yatanze mu mwaka w'1975 hari ku itariki 25 z'ukwa gatatu yishwe n'umwishywa we Faisal bin Musaid wamurashe. Uyu mwana yaje kureba umwami Faisal nka se wabo, undi amwakirana urugwiro aza kumuhobera no kumusoma nkuko mu muco wa Arabia Saudite biba bimeze. Akimugera iruhande, undi yahise afata imbunda yari yitwaje akubita urusasu amurasa amasasu abiri. Umwami Faisal yajyanywe kwa muganga ariko ntibyagira icyo bitanga, aratanga atangira ku murwa mukuru Riyadh. Umwami Faisal amaze gutanga yahise simburwa na murumuna we ku ngoma ariwe Khalid bin Abdulaziz, nkuko itegeko ryabitegekaga muri Arabia Saudite kumwami utanze asimburwa n'umuvandimwe we. Uretse kubu byahindutse kuko biteganyijwe ko umwami uriho asimbuzwa n'umuhungu we nyuma yo kuva ku isi afite imyaka 68. Umwami Faisal yasize ibigwi bikomeye bivuye ku bikorwa bye yakoze ku buryo hahise hashingwa foundation yamwitiriwe, ndetse hirya no hino ku isi hashingwa ibikorwa remezo byitiriwe izina rye. Mu byamwitiriwe byinshi harimo n'ibitaro byitiriwe umwami Faisal biri ku Kacyiru mu mujyi wa Kigali mu Rwanda. Aya niyo mateka yihariye y'umwami Faisal abanyarwanda bakunda kugarukaho kenshi ariko ugasanga benshi batamuzi, rero niwe twagarutseho muri iki kiganiro uyu munsi. Kandi nkaba nshoje ntyo iki kiganiro, tubashimira ko mugikurikira, ahasigaye naho ubutaha mu bindi biganiro.